Umwe ntiwigira inzima inama nzima. Ubwo nyine uko yabigennye biriya by'imitungo niko yabitekerezaga, ariko bitavuga ko yari kongera akazicara wenda akabivugurura. Naguhaye inkuru nibagirwa kureba uwo mwana. Harya papa ngo yitwa nde? Mba nanabyibagiwe. Si Henoke se? Yo, urabise noneho. Ese ko tubona noneho umuntu witwa Hanta none ahise ata ubwenge bya danger, no kuba yibuka abantu biri gutangira kuba byamucanga ku rwego rwo hejuru, uratekereza biraza kuba byarangira ute? Ko tubona Hanta situation akomeza kuba yajyamo ikomeje kuba yambi cyane ku rwego rwo hejuru, urabona araza kuba yakizwa n'iki? Ese ko tubona none Michelle nawe atangiye ikinyoma cyo kuba yabesha papa w'umwana, kandi tukaba tuzi ko yafashe iya mbere yo kuba yaza kuba hano kwa Nkuranga, tukaba tuzi neza ko yamaze no kuba yahagera, uratekereza ko ibibazo yishyizemo azabikemura gute? Uratekereza ko umuntu witwa Michelle iyi situation amaze kuba yishyiramo azayivamo gute umunsi Isabella none amaze kuba yamenya ukuri? Guys, noneho ibibazo bigiye kuba byiyongera, ibibazo bigiye kuba byaba birebire. Ntabwo tuzi uburyo Hanta azakiramo, ntabwo tuzi Hanta uburyo azamenyamo abantu. Ko tubona noneho ikibazo cyamubaho cyamukomerekeje ku rwego rwo hejuru, ku buryo atangiye no kuba yibagirwa abantu, atekereza bizarangira ute? Guys, muhaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere wisanze hano kuri iyi channel, turagusaba kugira ngo badutere inkunga ko bakanda kuri buto ya subscribe, maze yandi magambo byose ya filime yacu My Daughter. Turagusaba kugira ngo watanga ibitekerezo, watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu My Daughter. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko tubahoza ku mutima, murabizi ko mu bikorwa byose ukoze umunsi ku munsi aribwo tuba turimo gukorera. Niba wageze hano kuri channel, turagusaba kugira ngo rero wakanze kuri buto ya subscribe, maze yandi biganiro byose ya filime yacu My Daughter. Ese ndagira ngo mbwire, Hanta kuba ameze gutya, uratekereza umunsi azibuka bizagenda ute? Ese uratekereza kuba noneho Michelle nawe akomeje kuba yateka ikinyuma cya danger cyo kuba yabesha papa w'umwana, kandi twe tura filime yacu My Daughter tukaba tuzi ko papa w'umwana ari Nkuranga, tukaba turi kubona ko umuntu witwa Michelle ari gupanga ikinyoma cya danger, uratekereza bizamuhira? Ese kuba atangiye kuba yapanga bino bintu, ubona bino bintu byose atangiye kuba yatekereza, biraza kuba byamugendekera neza? Guys, Michelle atangiye kuba yabara nabi, ntabwo tuzi uburyo biraza kuba bizamugendekera. Ibitangaza by'Imana noneho birabaye, Hanta arakangutse. Ibitangaza by'Imana noneho bibonekeye, Hanta arazutse. Ese noneho baraza kuba bamukizwa n'iki? Yo, urabizi se, amasengesho mama we yirirwaga asenga umunsi ku munsi, amasengesho mama we yirirwagamo amusengera ngo abe yakanguka, noneho Imana irayumvishe, Hanta arakangutse. Ese noneho uratekereza Hanta kuba yarabaye gutya, abantu bose babigizemo uruhare kugira ngo Hanta abe yajya mu bitaro abe gutya, uratekereza baraza kuba bahungira hehe? Kutubona Hanta noneho yongeye kuba yagarura ubuyanja, kutubona Hanta yongeye kuba yagaruka mu buzima, uratekereza agiye kuba yakorera iki buri muntu wese wamuhemukiye? Uratekereza Hanta agiye kuba yakorera iki buri muntu wese wagize uruhare kugira ngo abe yajya muri koma? Guys, mbahaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere wisanze hano kuri iyi channel, turagusaba kugira ngo wadutere inkunga ko bakanda kuri buto ya subscribe, maze uyane wegana zose za filime yacu My Daughter. Turagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo, maze ube watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu My Daughter. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari, murabizi ko muri abantu b'agaciro mu bikorwa byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu My Daughter. Hanta muri aka kanya amaze kuba yazuka, karabaye. Hanta muri aka kanya amaze kuba yagarura ubuzima. Noneho ntabwo tuzi Nkuranga ndetse na Isabella ahantu baraza kwerekeza. Ese uratekereza ugiye kuba byagendutse? Twamaze kuba twabona ko Vumira ndetse na mama we bamaze kuba basubira kuba baba mu cyaro, inzu babagamo bamaze kuba bayibirukanamo. Twamaze kubona ko batangiye kuba bagira ibibazo bikomeye cyane, bari kuba bahura n'ibibazo bikomeye cyane kubera ko uyu muryango babamo utabumva ndetse utaba wabatega amatwi wumva ikintu kiba kibagenza. Ese uratekereza ko Vumiriya ubuzima azabushobora? Uratekereza Vumiriya ino situation akomeza kuba yacamo? Uratekereza Vumiriya ubuzima bubi akomeje kuba yanyuramo, atekereza bizagenda neza? Guys, situation y'uyu ikomeje kuba yaba mbi cyane, ndetse Vumiriya akomeje kuba yarira ayo kwarika. Ntabwo tuzi ikintu kigiye kuba cyamubaho muri aka kanya, ntabwo tuzi kugira ngo abe yabaho neza ikintu cyo agiye kuba yakora. Ese wowe uratekereza hari abiki? Ese ko tubona noneho Nkuranga yafashe umwanzuro wo kuba yaha ikaze Michelle kuba yaza kuba hano kwa Nkuranga, uratekereza Kuba yamutuza hano mu rugo iwe, kandi twaba tuzi ko Isabella byanga byakunda buri kintu cyose kibaye akigiraho impungenge, ndetse akaba ashaka kuba yagipererezaho cyane bya danger. Uratekereza ko Michelle muri aka kanya ko agiye kuba hano mu rugo kwa Isabella agiye kuba yagira amahoro? Ese none uratekereza ko mu gihe Isabella yamenyesha ukuri, akamenya ko uyu mwana atwite, Michelle atwite, akamenya ko ari uwa Nkuranga, utekereza ko bizamugwa amahoro? Michelle atwite umwana wa Nkuranga, kandi turabizi ko Isabella nawe kuba yabyarira umwana Nkuranga byaranze. Ese wowe ari wowe ukishyira umwanya wa Isabella wakora iki? Ese ari wowe ukishyira umwanya wa Isabella wawe, ukamenya ko inshuti yawe magara yaguhemukiye gutyo bene kano kageni, ikagera n'aho itwita umwana w'umugabo wawe, wamukorera icyo umaze kuba wamenya ukuri? Ese uratekereza Nkuranga we namara kuba nawe yamenye ukuri, akamenya ko uyu mwana wa mugani bya nyabyo ari uwa Hanta, uyu mwana avumira ari uwa Hanta bya nyabyo, utekereza ko bizamuka amahoro? Uratekereza ko Isabella bino bintu byose bitazatuma noneho abura buri kimwe cyose mu byo yari afite? Guys, situation yo ikomeje kuba yaba mbi ku rwego rwo hejuru, ndetse ubuzima bwa Isabella bukomeje kuba bwajya ahantu habi cyane ku rwego rwo hejuru. Ntabwo tuzi ikintu kigiye kuba cyakurikiraho mu gihe icyo ari cyo cyose. Isabella atihishe ibinyoma byinshi cyane, ndetse mu gihe Hanta yakangutse muri aka kanya, mu gihe Imana yabibayemo Hanta akaba yakangutse, ntabwo tuzi ikintu kigiye kuba cyaba muri aka kanya. Rero guys, murabizi ko twebwe ati n'amagambo, murabizi ko kuba byushira imbere, murabizi ko mwebwe mukurikirana filime yacu Medota tubakunda cyane. Rero icyo mbasaba, niba muhagaze hano kuri iyi channel, reba niba wanje kuba wakanda kuri buto ya subscribe, maze yandi ibiganiro byose byo tugutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Medota. Ikindi tugusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukaba watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Medota. Kandi ikindi ngusaba, niba ukurikirana ibikorwa byose bari guca hano kuri channel, mbanje kuba nagushimira ku bwitange bwawe wagaragaje, ndetse kuko baratugaragarije gukunda filime yacu My Daughter. Rero nagutsindiye, twongere duhurire kuri episode ikurikira filime yacu My Daughter. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro kuri channel. Ugiye mwumva kandi kuri mikoro nitwa Nonsenga Venke. Ciao ciao.